nibyatinze koko Imana yabonaga nahandi yafatira agomba kunyuzamo ikintu cyo kugucisha bugufi niyo mpamvu mbabwira ngo hari ibintu twikururira bikatugiraho ingaruka ndangije mbyaye umwana wa mbere abikirage mbyaye umwana wa kabiri abikirage bantu b'Imana ibyo bintu byabaye ifite amavuta yo gusengera abantu bagakira ndagira ngo mbibutse yuko impano naho zihuriye n'agakiza hari abantu bajya bazikandagiza abandi bakazirisha impano n'ikiraro kiba kiri hariya abantu b'Imana bakanyura bakitambukira cyangwa kimwe cyangwa nk'uko bishobora kuba ari nk'icyapa burya impano naho zihuriye n'agakiza ndabibabwiye nongere mbisubiremo impano n'umusazi Imana yamushyiramo akavuga mbese n'umupagani akaguhanurira ugakomeza nari ifite impano ku bantu banzi nari ifite icyumba hari indera cinjiragamo umugabo agasiba undi nta muruzi wicaraga mu rusengero abaharwaraga narabasengeraga bagakira na wazaga afite amahembe cyangwa nyabinyigwa zisubiraneyo ibi ndabivuga hari abantu babizi neza Imana irambamagara imbaraga ariko ufite nako gasuzuguro ufite n'ubwo bwibone kandi benshi nta nibyo bari bazi bakazi ko hari umukozi w'Imana uvuga impano yikorera byahehe n'itorero riranenga diranenga sinzi ko muri ryo huru ryo gusengera abantu sinzi ubona sengeye arakira arambira atumva ndakize neza rwose neza neza nayisengeye mushikiwe arakira arambira ati mushikiyo nyina muvuje zanuzi iyo ngiyo mu mahanga mu bushinwa hehe ndamusengera ndamuvuza biranga ati ko umusengeye agakira ati nitanze miliyoni ati ni wowe nzi uzayishikiriza urusengero aho rero nakoreraga Imana mwokabyaramwe icyo cyumba cyaturaga maturo menshi abazanye amashimwe batetse yarasengeye natahiraga ngo tene yarasengeye nkatahira iryo fiyeri ngo tene yarasengeye ariko nana bitanu nana magana atanu ikarita hakaririye mburara neza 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 abadiyakoni bata amafaranga ari hano mana yanjye abayobozi bamwe bakifuza kuyobora indera ibi ndabivuga byarabaye inzara ikankubita nkajya mu mwuka ariko ubwo nkabireka nyine madamu tukunurwa uhagaze hepfo aho ngaho nana bitanu by'agasukari uzamuye niho ya bati icyakoza wabona hagarara iyo niyo ukorera ubwo uzakwereka hirya bati hangane neza ndagenda kubitika uwo muntu ayampaye rero ndavuga nti have nanjye ndayabonye ndayasekura mba ndayariye umuntu arambwira ati amafaranga ya DPR azakugezaho ni ndayariye abamaye magana atanu ndayarye barabimenye ni nanjye wavuze nti hari umuntu witanze magana atanu nabaye nyitije maze basamira hejuru babarantinze banenze icyumba kiba kirasenyutse abandi igice kimwe ati mukoze iki ko n'ubundi icyumba gisenyutse cyahemburaga abantu n'ayo mafaranga ku muntu tutari tunabiza ariwe wireze ati ubusa mwungutse iki kirasenyuka kugeza na n'ubu ububyutse burabura neza fu na n'ubu abantu wagira ngo hari bari bubatse kuri etienne kandi ari Yesu bukeye ndota inzozi Imana irambwira ati ngiye kuguhera abana kuvuga marayika niwe wamanutse aca mu muntu rwose ndamubona arambwira ati tsiyera tabana uzabajyana hantu bitabanguka nkutabare sinari impazi ati bashyire muri ariya mazi yabugishe hanyuma ayandu yasengeri yabahe bazavuga mbwira madamu ni nyamara ni ndose murari mukumbwira ngo abantu banyiza bajyana ahantu bitabanguka nkutabare ngo mvuhageze amazi ngo ayandi nyasengeri nyabahe ngo bazavuga madamu ati disi ugiye kuva ugiye gusara urabona ndabona ugiye gusara hasigaye ho gatoya none se ikirayi kitavuga bagishyira mu mazi kikavuga giti kandi koko iby'umwuka iby'umubiri n'iby'umwuka birahabanye kadutangire tubibwira ndi umukozi w'Imana amazina yacu ni Twategeka Imana Musafire Tsiyene nkabasengera muri Paruwasi ya Kamashashi umudugudu n'uwa Kavumu aho niho dukorera umurimo w'Imana nkaba umudiyakoni Imana ibahe umugisha ndumva ngeze kubuhamya ho gatoya kugira ngo soze dusenge hanyuma Imana nange yangiriye neza hari ubuzima nagezemo butandukanye ubwo nari indi mumbona biratandukanye ndavuga nti iyi ni Imana pe iyi ni Imana hari igice cy'ubuhamya ngira cy'ukuru nabaye mu Kigali nkararamo nabaye amezi atanu ubwo buhamya bukagenda ukuntu nakoze akazi ko mu rugo
ukuntu nashonje inzari kanyi cyangwa ukuntu nambaye ubusa igikabo turabitaga kirimo umuziki nkura n'ibibazo bitandukanye ndagenda ndapfa ndahwera neza hahandi aho nateraniraga bambwiraga bati se urahagaze uricaye umeze ute numva narabivuze ariko hari uburyo nzongera nkagaruka nkaburambura neza iki rero ni igice cy'ubuhamya bwa kabiri ngiye kubaha maze gusubizwa by'ibyo nahuye nabyo namaze gusubizwa ndarya ndanywa inzara yaranyishe mbwira madamu nyiri umugeni rwose aceho nk'iminsi itatu mva rero madamu sheri wanjye urabibona ko inzara yanyishe naho nkukinze amaso araguha arambwira ati ndabibona none rero ndashaka kurya arambwira ati wigira ikibazo ibiryo birahari ndamubwira ni wimbwira ngo birahari ndashaka kubona mbona mbirya araseka agira ngo ni ukwivugira ariko burya bwose mu gitondo nararya gasambiri saa 3 nkaba ndariye saa 4 nkarya saa 5 nkarya saa 5 nkarya nakwicura nshya ibiryo ku meza yati ndankaba nageza aho biri madame atangira kugira icyifuzo ati urusu umugabo n'igi kihano ibiki bimeze bite ni hoya ntago ndi nyabingi ntago ari nyabingi zindiramo n'inzara n'ingaruka z'inzara nashaka kumva maze ndarya abantu bima ndarya nkwa mata ndagenda neza ndatonekara hahandi wakoraga ku mubiri murambona mbese ntago biri kure cyane Mane yangiriye neza rwose biragaragara iyo umuntu urya no utarya biragaragara birasobanutse haleluya ndarya ndadaba tanja kugira icyifuzo ati banza ari ngunda nashatse igice cy'akabiri mu sengere mu bantu bishutize bari hafa ngo ati se bimeze bite hari ukuntu ugira ishuti ya bugufuka imenera ibanga ugize ikibazo n'utabasha kwikemurira bati muriko ndarye byazashira ndarya bishira kera gira ubwoba ndagenda hasi ndahaze we nababwiye ko hari igipangu muramu wanjye yarampaye cyabaga hari indira icyo gipangu naragikodeshaga imiryango ibiri bakanyishyura amafaranga 200 umuryango umwe wari ijana undi ijana gutyo yewe data we ndarya nkajya nishyuza amazu ntubatse icyo gihe mbangiza inka ifamu y'inka inka zikamwa amata rwose inka nziza z'inyamo zitegeye imbere gutya zibamo abahungu mu ruhengeri yabyaraga uyu munsi yabyaraga ejo bundi itarahakaga yabaga ibyaye amata yicaraga ari mu rugo nywa amata nigeze nywa amata ndayanywa nkurikirana uburyohe bwayo nywa kabyaramwa amata aranyica neza ndapfa ndahwera ndasamba basukaho amazi abantu bati se yabaye iki madamu atenguye amata menshi bati se yanywa make ntiyaraye baraseka ariko bangira urwaho ngaho ariko ndayanywa mbona ndahandagarutse kuko Imana yari ifiteho umugambi ubundi yo biza ko uwo munsi mba narapfuye nanywe ya mata ndapfa basukaho amazi ibyo birarangira ndarya ndahaga nangira kujya rwose fata ayo mafaranga nangira kubona mpinduranya imyenda nangira kubona numva numva ndabyushye numva agasuzuguro karaje numva burya bwose nangira kureba iryoroshye nangira kugenda gakeya nangira kugenda nini njonjora abo tugomba kubana nabo tutagomba kubana ndibagirwa ndibagirwa neza neza pe kuko Yesu yari amaze kunyomora urugomo rwari rwa nari ifite ndibagirwa inka nangira nzita amazina sanga abahungu baziragiraga zabaga ahantu mu runyonza nuko ndabahamagara niho nzumva avuze inka nirinda mujye muvuga izina bati se tuzatuvuga gute nkajya mbereka buri inka yose ntiri yayitwa mutoni ntiri yayitwa speciosa hari itwaga korodina hari itwaga musase ngohe hari itwaga tega neza nuwa neje batishyano rirara nuko ni nuko byemejwe umuntu najya kuvuga ubuhamya za mutara za gitarama dore ko nta hantu nageze ntifite inka bimeze gutya batako si umugabo ngo Imana yamuhaye igipangu ngo Imana yamuhaye inka ubuhamya tubwiye nibyo nkara abantu burye rebe bemera babonye nagiraga abashyitsi bo badashira baje kuri uwo mudamu wanyemeye ifite ukuntu nari meze baje kureba izo nka baje kuri ayo mazu kuko niba mpembwa niba nishyuza ayo mazu ntubatse bakabibona nkabageza no mu ifamu nkumva bakumva mpamagaye umuhungu ni muto nariye bakambaza bati se ni harimo umushiki wawe ubafasha kuragira niho yani ni inka yitwa mutoni bakazagenda bati umugabo arakiza ararenguka bati ni inka zisa amazina y'abantu bati umugabo yagezeyo rwose ntangira kugenda gakeya mu rusengero hari indira niho nateraniraga bakajya bambwira bati wajya ushingura ugatera intambwe rimwe na rimwe sinanaboneke nkigira mu ivuga butumwa batari ko kutaboneka aho nabonetse nkagenda gakeya wumpamagaye kuri telefoni naba ntamushaka nkagira ni we iminwa yaraje gutya hasi kubera amata we
ibyago nagize nuko nta cyongereza cyangwa igifaransa ubu nicyo nari kujya nkoresha wewe batese nta mareza biwanye ndera ntarahaba kuki yatugwa maze tumvikana ariko nabona ari muri amwanjye uri hanze umpamagaye nkagiranye wi allo nkavuga iryoroshye gake cyane rwose gake cyane ariko nabona nabona nashatse nkagiranye nkayikora nkayitabira ku mutwe ni wewe madame tese uri mu kintu cyumvaho ee nkagenda mu butayo nabandi bakoze imana ngo tugiye gusenga nuko babyina cyane ni mubyina gahoro ntabwo kubyina cyane ko gutuma umuntu asubizwa ubwo ngewe nujuje ifiriti n'inza n'ishyushyu nimo ndatubima ibi yabyo abantu batese umuntu ko atumenera amavuta uyu muntu nuwahehe bati ni kuri yanye na meza twebwe rero ntabwo ari byo none se bababwiye ko kubyina cyane ariko gukurura Yesu ni mugire gakeye ubwo ngewe ndabyina nkuta bishaka saa 8 z'ijoro narangiza nkambaza muramu wanjye wa wundi bahanze nyine mbabwira ariwo wankuruye ubukwa kama icyo gipangu nuko nkajyaho yitwa Munyaneza Olivier rero abandi bakarimba karirimbo kamanura amavuta ati Yesu wangiriye neza ngo nurebe igitaramo cy'abana b'Imana bagashakisha Imana ariko nkabacinege kubera ko nari impaze n'urundi mu gutumbi wishyushyu ntazi ibyo barimo rwose narangiza ngiye nkajyaho Munyaneza Olivier muramu wanjye uba muri Amerika wamaye ni igipangu Munyaneza wankoreye ubukwe Munyaneza uzanjyana no muri Amerika Munyaneza abantu bati umugabo se batubwiye ko yabaga mu ishyamba bati bataraja risubire mu rero ataraja risubiremo ubu sibi nibiki uko niko guhimbaza Imana nkumva ntabyo ari mukumbwira neza ndatangira ngenda gakeya ndasuzugura ndagiye ndicara ndagaga reka sinakubwira ifaranga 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 nigi imbere gatunza guhura n'umuhanuzi arambwira tumva mugabo n'umukobwa wabaga mu mwuka w'Imana yabaye umumama arambwira ati rwose twagiye gusengera ahantu ati ngiye Imana imishuri ibintu aturiya mugabo ati Imana irambwiye ngo umwana yabyaye wa mbere agiye kubikirage ndetse n'uwa kabiri azabikirage nti mu izina rya Yesu n'uwa uvangirwa nti Imana yampaye abana mbikeneye bikenewe rwose barabuze kuko nabanje kujya mbyarapfusha ariko Imana irashumbusha nibwo se Imana itanga umugisha ikongeraho umuvuma niyigirayo arambwira ati kindi ati mbonye wamuhaye ati yishubije nti mu izina rya Yesu muramu wanjye arambaye ntabwo azanyambura ati kindi mbonye ati mbonye rwose hagati yewe na mudamu we bitameze neza ku buryo Satani ashobora kurusenya badasenze Imana ndamupinga abantu bose barabatetse ati kumupinza ati wajye ukabisengera ntireka reka no kuvangirwa nibyatinze koko Imana yabonaga n'ahandi yafatira agomba kunyuzamo ikintu cyo kuwucisha bugufi niyo mpamvu mbabwira ngo hari ibintu twikururira bikatugiraho ingaruka ndangije mbyaye umwana wa mbere abikirage mbyaye umwana wa kabiri abikirage bantu b'Imana ibyo bintu byabaye ifite amavuta yo gusengera abantu bagakira ndagira ngo mbibutse yuko impano naho zihuriye n'agakiza hari abantu bajya bazikandagiza abandi bakazirisha impano n'ikiraro kiba kiri hariya abantu b'Imana bakanyura bakitambukira kimwe cyangwa nk'uko bishobora kuba ari nk'icyapa burya impano naho zihuriye n'agakiza ndabibabwiye nongere mbisubiremo impano n'umusazi Imana yamushyiramo akavuga mbese n'umupagani akaguhanurira ugakomeza nari ifite impano ku bantu banzi nari ifite icyumba hari indera cyinjiragamo umugabo agasiba undi nta muruzi wicaraga mu rusengero abaharwaraga narabasengeraga bagakira nta wazaga afite amahembe cyangwa nyabinyingwa zisubiraneyo ibi ndabivuga hari abantu babizi neza Imana irambamagara imbaraga ariko ufite nako gasuzuguro ufite n'ubwo bwibone kandi benshi nta nibyo bari bazi bakazi ko hari umukozi w'Imana uvuga impano yikorera byahehe yahe ko ku Imana ibishaka kwigisha abantu bayo ndagenda ngira impano pe ariko abana banjye babibirage buke bati uyu mugabo usengera abantu abana bakaba ari ibirage bimeze biti abandi bati mucunge neza nageraga mu iteranira Imana ikamishurira nkabona neza ntateraniraga nageragamo ngo risinzire ntateraniro nageragamo ngo ricike intege umwuka w'Imana akamanuka n'umupagani wazaga umunsi akavuga ati ni Imana ndayibonye iri ni itandukaniro pe
ariko njyewe nkatunga ibiragi bukeye ibyo wa mukobwa asohoye bigira bite birasohoye ndavuga ni karabaye bukeye rwose abantu batese yajya asengera abana bi batangira kumpamagara papa kiragi batangira kumpamagara papa karagi ndavuga ni ndagawo ndasenga wapi ndasenga ngira naho mbireka bukeye nangira gushwara na madame madame atari ko nkize sa warukiri hehe ntinari nyisengera abantu ntihaje abantu benshi ndurumva nawe batumva rero nkubwire ibintu byo kuvuga ngo warugisengera abantu utibunze ibigoryi by'ibirajyana muri urugo ndumva ibyo tutazabigendana ibi bintu ntabwo tuzabigendanamo neza ubundi bite byawe ntari kwitondesheri ntabana bagashira amenyo gahambe gapfuta ni karabaye ibyo wamuhanuza agize ate yahanuye byabirasohoye tubara turaryamye ngimbgazi kuriye kunyama ariko ntiyaruwe kwari kugira ngo ufite umudamu mwiza rwose unyubaha unkunda ariko kugira ngo Imana isoze ibyo yavuze ntahitanyura neza umuntu ati twaje kwa itseni adusengere batazaba ndasengera abana be bati bambwiye ko kurana n'imyuka mibi bati nabarangi ati reka ngiye muzaba reka shwi umuntu yijya kurishera musi y'urugo neza abantu basenga imana bakibagirwa n'ijambo ari niyo mpamvu tuba dukuye kumenya ijambo tukaryuza tukarikurira muri katwagukamo bibagirwa kwiri ijambo Pawulo yajya gasengera abantu agasengera ngo nuwanyuraga mu gicucu cyonyine cya Pawulo ngo yarakiraga ariko ngo yahoranaga igishako cy'ijisho ryahoraga rininda Pawulo se nakoranaga n'abarangi nibaza niba barangi ariyo bagira imbaraga kurusha Imana abarokore iyo bacanganye ikintu cyangwa se bamwe si bose ariko ubu burya harimo abantu b'imperekeza uko ukuntu nyine nuko ariko biba byaje gutyo nyine wa muramu wangeza kuva hanze amvana muri cya gipangu neza nteranyiriza mu mudugudu bati umuntu naramutije ati nditaruriye abantu bati nimuze murebe ubwo amadeni yose hirya hino abaza kunyishyuza neza Imana yohereza umuyaga wo kugira ngo nongere nyimenye neza Imana inka yakambwiye ati shobora kuba naragutabaye utariga neza reka nongere nkwigishe ndiga muramu wanjye aranyirukana nimuka ahantu mu kazi k'ibyumba bitatu narabaga mu gipangu ndetse banankodesha ubuzima burahinduka reka nambukana n'abana batavuga umwana umwe agira imyaka 7 habe no kudedemanga undi agira 6 habe no kudedemanga wasuraga baturi ya mwana ko ndeba yinyarira nti navuga hatumye umwana unyinga nakuriya niho ya bati ko waje wacu gakoreshwa iby'ubutwari kuki udasengera abana ngo bavuge ni nuko byagenze wuje wese akaba ari n'uwazaga nagaruke bati mbonye kwa itse n'ibinkurikirane umuntu n'umunyamasengesha abantu bose bazi ariko atunze ibiragi by'ibigoryi Imana irankosora Imana irankubita imva ifata umuyaga wayira wohereza uranzunguza neza pe igice kimwe bati mubure kwirinda ikindi gice bati nyamara uriya munashobora kwarengananya ari ikigeragezo cyazashira bati wapi umuntu akambwiriramo neza kugira ngo anyumvishe papa karagi ugiye ku murimo w'Imana ubwo baricaranye umwaka bashinze icyarundi bati esha usengere ni yego ubwo rero kuko nari maze kumva ko ikigeragezo cyaje naracyakiraga umwana wanjye agiye kujya muri toro komeshawe umuzamure kugira ngo azagire amanota meza ni yego akaba aramenye nahindukira asanga ari mugurike ngazabanza yisengera ita uriya ntiyankoza he ibiganza ndavuga ni Yesu we nurankoze nturangaraguye ku mudugudu ku gasozi kandira no ku gasozi ka Masaka ndakubitika we amadeni ibintu bira umuyagura huha neza ndapfa neza umuyagura uragenda urahuhura unkuraniraho ndangije ca bugufi erega igihe cyaranageze neza nitorero riranenga sinzi ko muri iryo huru ryo gusengera abantu sinzi ubona sengeye arakira arambwira tumva ndakize neza rwose neza nayisengeye mushiki we arakira arambwira ati mushiki cyo nyina muvuje za ntuzi iyo ngiyo mu mahanga mu bushinwa hehe ndamusengera ndamuvuza biranga ati kumusengeye agakira ati nitanze miliyoni ati ni wowe nzi uzayishyikiriza urusengero aho rero nakoreraga Imana mwokabyaramwe icyo cyumba cyaturaga maturo menshi abazanye amashimwe batetse yarasengeye natahiraga ngo tseni yarasengeye nkatahira iryo fiyeri ngo tseni yarasengeye ariko nana bitanu nana 500 ikarita hakaririye mburara neza abadiyakoni bata amafaranga ari hano mana yanjye abayobozi bamwe bakifuza kuyobora indera ibi ndabivuga byarabaye inzara ikankubita nkajya mu mwuka ariko nkabireka nyine madamu tukunirwa uhagaze hepfo aho ngaho nana bitanu by'agasokaru zamuye niho ya bati cyakoza wabona hagarara
iyo ni ukorera ubwo zakwereka hirya bati hangane neza ndagenda kubitika uwo muntu yampaye rero ndavuga nti have nanye ndayabonye ndayasekura mba ndayariye umuntu arambira ati amafaranga ya DPR azakugezaho ni ndayariye abamaye 500 ndayarye barabimenye ni nanjye bavuze nti hari umuntu witanze 500 nabaye nyitije maze basamira hejuru babarantenze banenze cyumba cyo kirasenyutse abandi gice kimwe ati mukoze iki ko nundi cyumba gisenyutse cyahemburaga abantu nayo mafaranga ku muntu tutari tunabiza ariwe wireze ati ubusa mwungutse iki kirasenyuka kugeza na nubu ububyutse burabura neza fu na nubu abantu wagira ngo hari bari bubatse kuri etienne kandi ari Yesu hanyuma rero ubwo barantenze umuyaga urazunguza impande zombi ndicara nanjye subira ku icyazo niyo mpamvu nongera kukwibutsa reba aho waruri ivuga ko waruhagaze ukagwa wibuke wongera usubire ku icyazo wisubiremo nanjye nisubiramo menya ko nakosheje menya ko atarwo rugero nari nkwiye kugeramo menya ko atari icyo kintu nari nkwiye gukoreshwa ahubwo nari nkwiye kuvuga imana no kuyamamaza no gutangaza imirimo yayo yakoze reka data ibintu biranga ndangije ndavuga iteka we ni ndakwinyize ni mbabarira n'ukuntu kuramya muramu wanjye nk'aho ariwe wantabaye ni wamunyuzemo mukoresha kose by'ubutwari ari wowe itaza kugira ntago biba byarabaye ntariko ni naramugushumbishije kuguruta ndi nicara hasi ndatura ndangije rwose ndi hano Imana irambwira ati nkugarutse amahirwe ya kabiri ndaguhaye ariko uzongera nzagukubita inkoni ibi bintu nkukoreye uzabigira ubwiru nabwo bizaba ari icyaha imbere yawe ujya uzagenda ubivuge hafi ndetse na kuri nayo mpamvu njyewe mvuga gutya nka ikintu cyose cyambaye nka kivugo cyabaye hanyuma Imana ingarukaho wa mukobwa wamanuriye ko abantu bagiye kubibiragi ni nawe wagarutse arambwira ngo Imana ni umuntu ukoze w'Imana cyane nkunda iyo dusenganye ndafashwa ni umuntu w'Imana rwose udahindurwa n'ibihe ni umuntu wafashe Yesu akamukomeza ubu yarashatse n'umumama atuye hariye kabuga yitwa Chantal arambwira tumva ukuntu Imana imbwiye nti yego ndakumva ati Imana irambwiye ngo ikugarutseho ari kuzongera ankubitira mu mazi aranyumvisha Imana iramukoresha irambwira tumva Imana irambwiye ngo abana bagiye kuvuga Imana irambwiye ngo igiye kukohereza igiseke kizazanwa n'abazungu aho icyo giseke uzajya ugikoramo kizakurihirira amadeni yose urimo nari ndimo amadeni hafi miliyoni 300,000 ngenda ngwangurije wabaye unije neza narabaye umwesiko neza bigakunda abantu kubera umwuka w'Imana warundiho nibarabukwe nagiraga mu rusengero nakubita ijosi gutya nazamuka mpimbaza ikorasi ni yaratsinze Yesu yaratsinze batuma umukozi w'Imana araha ni Elisa muturebire ni yaratsinze yewe Yesu yaratsinze nagera hirya nti wabaye ngurije 300,000 kwanza yakwishyura aragenda mbana gutyo kubera inzara ariko uwo mukobwa Imana imuha umugisha izamuhe n'ubugingo Imana imukoresha neza rwose mu gihe cye arambwira ati Imana iguhera abana kuvuga iguhereye ikwishyuriye amadeni ako gaseke karaje Imana nyumva gutyo ese agaseke ni umuntu hano yari ahantu yavuga n'umuso kwa gatanu ndavuga ni Imana igi nkoresha nari kuba yaba ndenze nuko ntegereje haciyeho igihe numva ba bazungu baraje umukozi arampamagaye ati hari abazungu bagushaka madamu nari muciye hejuru byabikiri mu gitondo tutarabyuka arambwira ati se kunde busazi n'abazungu batambara rero ujya kuri abazungu utambaye n'abazungu abantangiriye ku rugi nari nkenyeye isubi bati ambara ipantaro neza ubwo nambara ipantaro nyine njya kuri abazungu batangiye kuvuga mu byongereza nta cyongereza nzi numva batangiye nefa ni ngaho ni biki abanyarwanda bari kumwe bakinkubita amaso barasetse babonye gusa ukuntu mpagaze n'ukuntu ndebye kuko numvaga agaseke bagafite mu ntoki nk'uko nabihanuriwe burya rero imvugo y'Imana ni imigani nasoze ngira ngo ni rugiseke madamu nubwo yambuzaga amubwira nti uribuka ko Imana yambwiye igiseke abazungu igiseke abazungu igiseke madamu ati zibaho ngaho nyinguye nasi giseke kirihe abanyarwanda bari kumwe n'abazungu yagize ati kiye gisekeze bati yambwiye igiseke igikizi ndawe bikubwiye se yambwiye igiseke muzanye kirihehe imbwira n'abazungu imbwira n'umusoko wa gatanu igiseke kirihehe abanyarwanda bati n'umugabo uri hano baraseka
aseka umwe agiye gushwanyuka soka aseka sohoka undasoka yirambika mune batwambwa watu abaretwa kugira iki tugenza abazungu nabo bari mu cyongereza arimo barambaza enevine why why ntingwiki none ba munyarwanda araseka arahwera neza yaranambwa ati nigenza apfira wa mugabo rwose mbabarire pe ubwo ntacyongereza nzi nagere wa madamu ni waje ukavugana na batishinguka hejuru nari nzi kukizi ubuntu wagiye wirukanka mera hagataho ngaho ariko si giseke kiri he wa munyarwanda nawe arangira arasohoka abazungu basigira bahagaze bari muri salo baravuga nkajya nikiriza ni wiwiwi nkumva ndimo ndabasubiza wiwiwi ene waye neva ngaho nkabwira madamu ni waje ukavugana na busha ni we kukizi wenda ati shinguka hejuru ngize amahirwe ya kugafirimi gacaho b'abanyarwanda aho baturije baraza bati tubwire tukubwire utubabarire udufashe hagarara hamwe tukubwire ariko kuko bakavuga baseka ni wongeye kugira ikintu uvuga tutakubajije ni ngaho ndatuje barambira bati twebwe twasanze ahantu tujyuza ahantu baratubwira ngo nahanyu hanyuma rero turashaka kwashyira umunara wa Tigo twahasanze rezo naiwe niye ni harahari twa turamanukanye tugezeyo barapima byose basanga koko hari rezo dukorana kontara y'imyaka 15 ndavuga nta imana iravuga koko barambira bati ni 1300 ku kwezi ati kindi rero tuzaya tuyaguhera rimwe mu mwaka koko imana yari igeze mbwira ngo uzajya uhembwa udakora ibyo nabyo nkibaza ukuntu umuntu ahembwa adakora kandi jambo ry'imana rivuga ngo utakora ntakagira ntakarye barambira bati ugu kontara ni imyaka 15 ihwanye n'amafaranga 300 ku kwezi ariko twaguhera rimwe mu mwaka akaba miliyoni 3,600 bantu bimba imana ipangira umushahara imana iranyishyurira imana rwose amafaranga araza buri mwaka ndayafata nkayafata rwose narangiza nkajya kugira gute nkagura ibibanza ufite ibibanza nabara ngize amazu ageze muri 3 muri umujyi wa Kigali ibibanza nibyo byinshi ndarya ndambara ndikenura imana nitange imana nishimwe kandi nihabwe icyubahiro haleluya haleluya ndambara ndagije ndikenura ndarya buri mwaka uko kwezi kwisaha uko itariki igeze nkaba ndi hariya kuri Tigo narinje guhembesha neza bakasinyira sheke nkajya kuyarutira nkumva ubwo buranyishe buri mwaka imana yarahabaye abantu babyumvise ni mumera imana icyubahiro imana iravuga imana irakora imana uyemereye ukagendana nayo ugaca bugufi n'ukuri imana ishaka ngo ikubanzirize ikurebere we ntacyo naruharu bigizemo irakora imana rero iramanuka inyahira umuyaga amadeni ndayishyura ndangije imana ingirira neza hagataho resoza kugira ngo dusenge abana bukeye bwaho nza kurota inzozi ndazirota ibi mu byumve ntabwo ndaca ku ruhande y'iby'imana yakoze nta butumwa nta nubwo wakumvamo imbaraga z'imana utabana bavuze bati abandi barankomezaga bati hangane ati buriya umwana w'imyaka 7 atavuga barabyararangiye ubundi ati rwose bari inkurikirane rwose naramenyereye mama papa Kiragi madame yaramenyereye papa mama Kiragi batubakari hamagara tukitaba neza bukeye ndota inzozi imana irambwira ati ngiye kuguhera abana kuvuga marayika niwe wamanutse aca mu muntu rwose ndamubona arambwira ati tsira tabana uzabajyana hantu bitabanguka nkutabare sinari impazi ati bashyire muri ari amazi yabugishe hanyuma ayandu yasengyuri yabahe bazavuga mbwira madame ni nyamara ni ndose murari mukumbwira ngo abana banyiza bajyana hantu bitabanguka nkutabare ngo mbuhagize amazi ngo ayandi nyasengere nyabahe ngo bazavuga madame ati disi ugiye kuvaya ugiye gusara urabona ndabona ugiye gusara hasigaye ho gatoya none se ikirayi kitavuga bagishyira mu mazi kikavuga giti kandi koko by'umwuka iby'umubiri n'iby'umwuka birahabanye ariko ndamubwira ngiye nazi rose ndongera ndazirota nizanzo zishaka umuntu arambwira ati reka nguherekeze madame ati gira hirya tujyane ntago namenye ibyo ari byo wenda warabahaze ugiye kubicirayo yari yarahahamutse kubwo abantu batavugaga kandi yumva abandi bamubwira ati umugabo wakoreshwa ibyibi tangaza gusa turagiye tugezeyo mbashyiramo uwitwa Boazi mwinitsemo nkubatiza ndamurengeje ndongeye ndamujabuye
nongeshizemo nongeshize hejuru umwana afasha amazi ndayasengera ndayamuha akabondo karagenda kamera nk'agakeri neza madame atari mu nyamburi atanyicira umwana ndabona ariyo gahunda babara mu nyambuye undi nawe shirayo urumva imana yambwiye tugende uyabuhagize rwose ariko imyumvire yacu no kumva yuko bishobora kuba byo neza wageza hasi kundiba ariko imana yivuze iba yavuze iha agaciro ikarihekeza ijambo yivugiye tagendere nawe mushyizemo witwa yakini nawe muvanyemo turashe tugeze mu nzira bati suba ravuze ni mwihangane kandi mutuzi turaza hashize icyumweru wa mwana w'umuhungu buwaze mu gitondo cya kare nko mu masambiri ngiye kumva numva hagaze imbere yanjye ati papa ara abe no kudedemanga avuga atyo ibi biro ni mbivuga umudugudu wa Masaka hari Masaka hafi kuri 40 bambera abahamye bakambera abagabo bitwa ba maminita ba mama gasaro mukecu twa duturanye ba vesa umva baraje bose bakuraho uruziga umwana bati bise ni biki birashoboka bibaho kiragese kiravuga neza umwana baramuvugisha aravuga ati vuga papa bati vuga mama za nkana ari ifite nazo zaje gupfuga muri ya miyaga hari harashuruko kimwe nuko ntivuga inka ari aho ngaho yiriba nuko wabonaga ibintu byose byaribaniye mu mutwe aravuga ati nka mama we ntiyari ahari rero aho aziye bati umwana wawe yavuze ashima imana haciye kiri cy'umweru wawe nditwa yakiri nawe abaravuze ndagira ngo mbabwire ngo mbatangiza garadiyeno yo hasi ndababwira nubwo imyaka yarenze ariko nimuhere hasi nisigaye mbona n'abakecuru biga bikigiye nkaswe mwebwe mukiri batoya ni muzagenda mukomeze muyasoze hanyuzeho ikindi cy'umweru mbere y'uko wa mwana wa mbere avuga haciyemo ikindi kirengejemo icya kabiri wawe nditwa yakiri wa kabiri nawe baravuze abana ubu bariga bafite amanota meza ni abana beza imana yamaye imana abantu bose batitse buriya yasengaga abantu bose bati buriya ntabwo akora n'imyuka mibi abandi bati rwose tubabari twabanje kukwibazaho tukibaza impamvu usengera abandi bagakira abawe bagasigara ndashimira imana yuko mu mugambi wayo utajya uheranwa ku muntu wayo haleluya ndashimira imana ko icyo yavuze giherekeza nubwo wawe umupfu iriyubahisha igasoza icyo yavuze imana nihabwe icyubahiro nibishimirwe imana yantabariye abana mfite agaciro imbere y'umudamu ubunisheri n'ishusho byaragarutse kandi nawe ntiyari we kasuko anyubahuka suko ari uko hari kubabyumva oya ahubwo nakana imana yashyizemo kuko ari imbwiye bati n'urugo utarebye neza rwasenyuka nkarangarira mu by'abandi ariko ubwo urumva ntirasengera abandi abe akabona ntibavuga bati se izo mbaraga kuko ukorera ugeze ahandi hageri wawe zikaba n'imbaraga ki nuka kumva nababyibashijeho ariko abana baravuga rero Yesu akangutsa cyaho umuyaga ariko ndabibutsa intego y'iri jambo yuko uyu muyaga uzanwa n'impamvu impamvu ya mbere wanze kwihana impamvu ya mbere ukorera imana nabi impamvu ya mbere wataye umuhamagaro w'imana pe impamvu ya kabiri imana iragushakamo amavuta yo kuzahagarara imbere y'abantu ugira icyo ubabwira gifatika ntabwo azajya guhagarara imbere y'abantu ngutangire ngo uvuge ngo urumva ngo hariya ngo hano gusa ibyo ni ibiki imana ishaka yuko igupfunyikira ikakugwiziriza yamara kukuzuza ku rugero yihaye rwawe cyangwa se yarangiza ikagutuma ukagira rero icyo ubwira abantu imana rero nibambere umugisha bene data tuzakomeza ngaho amahoro y'Imana abane namwe mbifurije yuko rwose Imana yabacyahira imuyaga ariko banze urebe neza uti muyaga ndiho nuwo nizaniye n'ishuri ry'Imana hanyuma ubone buryo ki witwara imbere y'Imana kugira ngo mubigendane mu neza Imana ibampere umugisha reka dusoze dusenga Imana Imana data twese mu ijuru turagushimiye kuko uri Imana nziza Imana nzima ujya wiyereka abantu bawe mu buryo butandukanye kandi rwose ukabiyereka umuntu agasobanukirwa akamenya uwo uri we ndagushimiye ko ntaheranwe n'ayo madeni ndagushimiye ko ntaheranwe n'uko kwibagirwa kandi koko ucyaha bukunda niko wavuze ngo abukunda na abukundura abacyaha ukabahana ucyaha ugahana abukunda ndagushimiye kandi wita ku bugingo cyane kuruta ibindi byose tubonesha amaso twebwe y'umubiri ndagushimiye ko utatumye mpagarara iruhande rw'inzira ahubwo wasubije mu nzira nkaba nkomeje
benshi abantu bumvise ubuhamya bashyigikire bigenzure n'abamenye uruhande baherereyemo kugira ngo bagufate bagukomeze kandi kugira ngo mana kudefaye kugeragizwa kwabo gusoze ditikita kwihangana kugira ngo mana bambikwe izindi imbaraga bambikwe izayandi makamba bambikwe ubundi bubasha mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti senge abari hafi na kure kugira ngo ubuhamya bubafashe bububake bubakike bamere nk'amabuye mazima mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti ubaneshereje abari bananiwe wongere ubasubizemo imbaraga wumve yuko mana iyo ukangutse cyangwa umuyaga ugaturisha n'inyanja bikigirayo imiyaga iratandukanye ku muntu wese uko ushaka uko arwana ariko iyo uhagurutse byose bikuraho oh haleluya mbaraga z'Imana nizibane nabo abari amahanga n'abari Rwanda komeze kudufasha kandi wita ku bugingo cyane ndetse ibyo wavuganye natwe bisoresha umwete wawe uko niko tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti Amen.